pasta mapome nge ndumva gato. Okay, tugiye kwakira umuhanzi wacu Zashi bimeze bite? Ni fresh. Neza fresh. Meze fresh. None okay, umuziki wawutangiye ryari? Uyu mukobwa mwahuriye he? Uyu mukobwa nyine ukuntu twahuye kumva twahuriye ahantu muri karabu yo kubyina kumva nyine mbona ni umuntu ushabutse nyine ndi nawe nyine twahuriye kabisa nyine ibintu birakomeza nyine tujya dukora n'indirimbo mwarazibonye. none se ko mbona mugenda buri ndirimbo zose ukoze ko mbona mugenda mukorana mwaba mukundana cyangwa hari ukundi kuntu biba byagiye? Oya Ntabwo dukundana. Turi bisanzwe. Ni inshuti nyine bisanzwe kabisa. Mwakoranye indirimbo zingahe? Twakoranye ari muri video 3 n'izindi azajya ariko ngo narumvishe ngo mufite lyrics mwauploadinze mushaka gukorera video. irahari nyine ubu ngubu niyo tugiye gushutinga abanyarwanda barayibona vuba uri kumva abanyarwanda barayibona vuba nko mu cyumweru kimwe kirinde byabaye. Wese uyu muntu mukorana umubona ute? Ubona oya uyu mukobwa ararenze ukumva ararenze kabisa nta kintu wamushika. none se kuri mwebwe urwego muriho murumva ari muwe muhanzi mushobora kuba mwakorana sound yanyu ikagenda izamuka gake gake? None se uyu mukobwa ko mbona muhora mukorana bamwita ngo wenda kuzi bakwita Zashi, we bamwita ngo wamubaza to yakwivugira ngaho tubwire. Wimana Fisto. Fisto numva ari ryiza rizagenda ariko zamura gake gake ugere ku rwego rushimishije. Mwese Zashi, none se ngiye mbona video mukora gerageza ugaragaza amarangamutima kuko numva ukuntu nyitekereza izamuka nyine igenda izamuka bijye mu bantu bose nyirizina. Ikintu umuntu ubona aba akeneye abari support uko abari support indirimbo zo zirahari ku bwinshi ukumva ubwo urumva rero ikibura niki ni support ukumva kugira ngo abanyarwanda bazumve rero sinzi uko navuga ukumva abanyemana kenshi ntabwo bakunze kumanuka ngo bazi ko abanyemana bose nyine babi Kigali ukumva ntabwo bageraho ngo barebe bari kuzamuka ngo nyine babafasha nyine babazamure tu. Niyo mbogamizi umuntu navuga ahura nazo muri ino industry nyine y'umuziki. Ako uyu mukobwa ngiye ukuntu mbona muba mumeze nk'abantu bari mu rukundo ukuntu kuko ngiye bitewe video zanyu n'uburyo nzikurikirana kuri YouTube ngiye mbona mumeze nk'abantu bari mu rukundo. Abantu umuntu yanabababwira bakajya kuri YouTube channel ni Zashi bagakanda subscribe sibyo bakaduha share arikumva byaba ari fresh kabisa. Uyu mukobwa ni girlfriend wanjye arikumva ntabwo dukunda hari ubwo dukunda ufite uburanga busanzwe nyine. Nanjye mbona birimo bitewe n'uburyo ngiye mbakurikirana. Oya ni ko akundi nyine uyu mukobwa ni umuntu ushabuka uri kumva ni umuntu ushabuka nyine ariko buriya bizagenda bicamo gake gake ndumva n'ikiganiro kirangiye nta kundi naho ubutaha dukurikirana video zanyu kuri YouTube buri uko bwije nuko bukiye kujya turebe ko hari utundi tuntu dushyashya mwabona. Banakanda subscribe kuri YouTube ni Zashi John.